akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose bube muri mitima yari yarabye bugakiza imibiri ya munze n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima n'igidahaje ryibasi y'umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Inshuti bakundwa, twongeye kubaramutsa ngo Uwiteka abahire. Uyu ni wa mwanya mukunda tuganiriramo ijambo ry'Imana. Turi abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi, tukaba tugiye kuganira hamwe ijambo ry'Imana mu nsanganyamatsiko itubwira ijambo Babuloni. Ni mwene so mugiye kuganira ni Ntakiruta Imana Emmanuel, ndi mugenzi wanyu musangiye kujya mu ijuru. Ngaho mbere yuko twimbika muri insanganyamatsiko yacu ngo tuyungukeho ubumenyi, tumenye n'iki dutwaye, reka aho muri mwubahe Imana, tubanze twiragize Imana dusenge, hanyuma dukomeze mu nsanganyamatsiko yacu. Ugize neza Mwami Imana, weho udutije kurama, ukadutiza n'ubwenge ngo tuganire ibyiza, uhabwe icyubahiro. Tugiye kwiga ijambo ryawe, twunguke ubumenyi, turebe icyo bidutwaye, tumenye icyo twakwirinda. Bana natwe muri uyu mwanya, kandi uhire abumva bose, uhire cyane abumva biteguye kumvira. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nk'uko twari tumaze kubabwira insanganyamatsiko yacu y'uyu mwanya, tugiye kuganira ijambo Babuloni. Iri ni ijambo rivugwa cyane mu isi nkirisito. Abazi Bibiliya bararivuga, abemera Imana n'ijambo ryayo bararivuga. Akaba ari ryo tugiye kuganira ngo tumenye ngo Babuloni ni iki, Babuloni inkomoko yayo ni iyihe, Babuloni bisobanuye iki. Hari n'abantu bajya babigira nk'utuntu tw'udukino n'udusetso n'urwenya, bamwe bakitana ngo ni aba Babuloni. Mbese ibyo byose ni ibiki? Nicyo tugiye kurebera hamwe. Ku basoma Bibiliya, iri jambo Babuloni rifite inkomoko ya kera. Nimusoma umugabo witwaga Nimurodi kera, muzamusoma mu itangiriro igice cya cumi. Ahantu yubatse ubwami bwe ni umurongo wa cumi. Igihugu yimyemo ubwa mbere ni Babeli na Ereki na Akadi ni Karune no mu gihugu cy'Ishinari. Irira jambo Babeli na Babuloni ni ikintu kimwe, ni ahantu hamwe. Uyu mugabo w'umunyamaboko witwaga Nimurodi wo mu rubyaro ukomoka muri kuri Nowa, mu bakomotse kuri Nowa, hariya yashinze ingoma, hariya hiswe Babeli. Niyo ntandaro, niryo jambo rya mbere ry'ijambo Babuloni, niyo nkomoko ya mbere y'iri jambo Babuloni, kuko bifitanye isano. Noneho hariya n'ubundi, ku basoma amateka ya Bibiliya muribuka ko nyuma y'umwuzure Imana yasubiye mu itegeko yari yarahaye abakurambere bacu ba mbere, irababwira ngo abarokotse n'ubundi nibongere batatane bagwire isi. Ariko abantu bitewe no gukunda kwibera hamwe banze kumvira iryo tegeko ry'Imana ribasaba gutatana bagakwira mu isi, ahubwo bateranira ahantu hamwe. Nk'uko Bibiliya bitubwira mu itangiriro igice cya cumi na kimwe, ngo bubaka umunara, ni hariya Babeli n'ubundi, ngo bahubaka umunara muremure bavuga ngo bagiye kwigerera iyo hejuru mu ijuru, bishakira izina rimenyekana, basuzwa itegeko ry'Imana. Ibyo babikoze kuba bari bazi ko Imana ikomeye, abari barababanjirije mu kugoma imaze kubatsembesha umwuzure, bumvaga ko nibo bakuwe umunara bakagera ku ijuru, umwuzure nuza
ntacyo uzabatwara. None Imana iramanuka ibanyuranya indimi, ndahera ku murongo wa gatanu w'icyo gice cya cumi na kimwe, ariko nta nihandi muri cya kibaya cy'Ishinari kampere kabiri. Bagenda berekeye iburasirazuba, babona ikibaya kiri mu gihugu cy'Ishinari, barahatura. Barabwirana bati, mureke tubumbe amatafari tuyotse cyane, kandi bagira amatafari mu cyimbo cy'amabuye, bakayafatanisha ibumba mu cyimbo cy'ibyondo. Baravuga bati, mureke twibakire umudugudu n'inzu ndende y'amatafari ndende izagere ku ijuru, kugira ngo twibonere izina rimenyekana, twe gutatanira gukwira mu isi yose. Uwiteka amanurwa no kureba umudugudu n'inzu ndende abana b'abantu bubatse. Uwiteka aravuga ati, doraba ni ubwoko bumwe n'ururimi rumwe, ibyo ni byo babanje gukora, none nta kizabananira gukora bagishatse. Reka tumanuke tuhahindure, ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye, be kumvana. Uwiteka batataniza gukwira mu isi yose, barorera kubaka wa mudugudu. Nicyo cyatumye witwa Babeli, kuko ariyo Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi bose, rukavamo nyinshi zinyuranye, kandi ariyo yabakuriyeyo akabatataniza gukwira mu isi yose. Aha kera abantu bari ubwoko bumwe, bafite ururimi rumwe, bahuje umugambi n'intego. Noneho umunsi bagomeye Imana, bakumva bakubaka n'umunara ngo bazayihunge, bayicike, ye kubageraho, ye kubafata, ye kubahana. Nibwo Imana mu bushobozi bwayo, kuko ishoboye byose, yiyambaje intwaro yo kubanyuranya indimi. Ubwo bari banyuranya indimi rero, bake bahuje ururimi bagiye ukwabo, bake bahuje ururimi bagiye ukwabo. Ya nzu ndende, uwo munara bari bagiye kubaka, barawuta, baratatana. Aha byabereye hiswe Babeli, ngo nicyo cyatumye hitwa Babeli. Noneho tugendeye kuri aya mateka, kuko iri Babeli, Babuloni, ni ijambo rimwe mu mvugo yenda z'indimi zitandukanye, ariko ni ijambo rimwe rifitanye isano. Mu ijambo rimwe birasobanuye ngo ni urudubi, cyangwa se ni urujijo, cyangwa se ni ukuvurungana, cyangwa se ni ukudahuza. Ibi nibyo busobanuro bw'iri jambo Babuloni. Duhereye kuri iki gitekerezo, aba bari bahuje ururimi, bahuje n'ubwoko n'umugambi, umunsi bari basobanijwe indimi, batatanye, bataye umushinga, uko kudahuza, urwo rudubi, urwo rujijo, umuvurungano, umwe abwira undi mu Gifaransa, undi azi Icyongereza, undi azi Igiswahili, undi azi Ikilatini, undi azi Ikidage, kandi bitari bisanzwe, iyo vuruguvurugu cyangwa se umuvurungano, nibyo byasohoje iryo zina Babeli cyangwa se Babuloni, urujijo, urudubi no kuvurungana. Noneho mu mateka yakurikiyeho nyuma, ahagana mu kinyejana cya gatandatu karindwi, imbere y'ivuka rya Yesu, muri za 600 imbere y'ivuka rya Yesu, cyane cyane uhereye nko muri 612, hariya i Babuloni, hariya n'ubundi byabereye, umugabo witwaga Nebukadinezari niho yari afite ubwami bwe, ariwe waje gusimburwa n'umuhungu we Nebukadinezari. Ubwo byari ahagana muri 605 imbere y'ivuka rya Yesu. Nanone haje kubera ikindi kintu gishimangira iryo zina rivuze urudubi, urujijo, kudahuza. Icyo ni igiki? Ni uko bari abwami bw'i Babuloni bari bafite ingeso yo gusenga imana nyinshi. Ubwo si imana yo mu ijuru, ahubwo ni ibigirwamana byinshi. Ndatanga urugero, muzarusoma muri Daniyeli igice cya mbere, muzarusoma muri Daniyeli igice cya kane, muzarusoma muri Daniyeli igice cya gatanu. Turasoma imirongo mike, aho umwami Nebukadineza ubwo yarayoboye buriya bwami, agasimburwa n'abahungu be, uko ibihe byakurikiranye, barimo ba Merimariduki, abitwaga ba Baradani, abitwaga na ba Everimeredaci, abitwaga ba Nabonidusi bavugwa mu mateka, kugeza hagezeho umwuzukuru we witwaga Berushaza. Ubwo muri icyo gihe cyose Babuloni iriya aho ngaho, uriya munara wari uri aho ngaho, Nimurodi yari yarashinze kapitali y'igihugu cye,
hari imana nyinshi zisengwa. Mbibutse ko abahanga basobanura indimi abanyaramaya iri jambo Babuloni bo bavuga ngo ni Babu Irani bisobanuye ngo ni irembo ry'imana nyinshi. Noneho mu gihe cya Nebukadineza hariya hantu hari ahantu hasengerwa imana nyinshi. Kadutange nk'urugero, mwibuka igihe Nebukadineza yanyagaga bari abasore b'Abaheburayo, yatwaye Hananiya, atwara Azariya, atwara Daniyeli, atwara na Mishayeli. Ayo niyo mazina yabo nyirizina yerekezaga ku mana yo mu ijuru y'Isirayeli. Noneho abagejeje i Babuloni babahinduriye amazina bendeye ku bigirwamana byabo. Umwe yitwa Bedenego, undi yitwa Saduraka, undi yitwa Meshaki. Noneho ni musoma Daniyeli igice cya kane umurongo wa gatanu. Ariko hanyuma Daniyeli wahimbwe Beruteshazari mwitiriye imana yanjye, ku bafite izindi bibiliya ni umurongo wa munani, ubwo na Daniyeli bamwita Beruteshazari, ariko ibibiliya iravuze ngo mwitiriye imana yanjye. Ibi byose mbabwiye ni ukubereka ko hari i Babuloni hasengerwaga imana nyinshi nyinshi cyane. Hari urujya n'uruza, abava iburyo babisikana n'abavuye ibumoso, abavuye amajyaruguru babisikana n'abavuye amajyepfo, buri wese agiye gusenga imana yayobotse kandi zose zitandukanye. Noneho ibyo byaje kuzura neza igihe umwuzukuru wa Nebukadineza witwa Berushaza yakoraga ibirori. Igice cya gatanu umurongo wacyo ni uwa kane, haranditse ngo banywa vino bahimbaza ibigirwamana, iby'izahabu, iby'ifeza, iby'imiringa, iby'ibyuma, n'iby'ibiti, n'iby'amabuye. Urumva rero bafite imana nyinshi. Ibigirwamana by'izahabu, ntabwo ari ikigirwamana kimwe cy'izahabu, hari byinshi by'izahabu, hari byinshi by'imiringa, hari byinshi by'ifeza, hari byinshi by'ibyuma, hari byinshi by'ibiti, hari byinshi by'amabuye. Hariya hari urujya n'uruza rw'abantu bajya gusenga imana nyinshi zari zihari. Ubwo bihamya rya zina urutubi, urujijo, umuvurungano, Babuloni cyangwa se Babu Irani, irembo ry'imana nyinshi. Noneho iri jambo Babuloni ntabwo ryarangiriye muri aya mateka ya kera, ahubwo no muri iki gihe cyacu cya Gikirisito iri jambo Babuloni ryakunze gukoreshwa kenshi. Ryaravuzwe mu byahishuwe, rivugwamo inshuro zigera muri eshatu, ndazisoma zose. Ibyahishuwe 14 umurongo w'8 iri jambo Babuloni rirahavugwa, kandi kuko ari ubuhanuzi ntabwo haba havuzwe ari amateka ya kera nyirizina ntabwo ariyo abagarutse. Ngaho mwumva uko Bibiliya ibivuga. 14:8 marayika wundi wa kabiri akurikiraho ati, iraguye, iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga n'izuruba ry'ubusambanyi bwaho. Iraguye, iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye. Ahandi bivugwa ni ibyahishuwe 17:5 ahavuga ibya maraya. Maraya nta gushidikanya ni itorero rinyuranye n'amategeko y'Imana. Iki gice ku bagikunda kugikurikirana turaza kubireba mu kanya, kerekeza ku itorero rya Roma ari ryo Gatulika. Ariko umurongo wa gatanu niwo nshaka. Mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditswe ngo Babuloni ukomeye, nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byose byo mu isi. Ahandi iyi Babuloni yavuzwe ni byaje 18 umurongo ni uwa kane ahavuze ngo numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, ubwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo. Umugwa uvugwa hano ni Babuloni. Mbese uwabihera ku murongo wa kabiri arangurira ijwi rirenga ati, iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa, kuko amahanga yose yanyoye ku nzoga
nganyo inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwo mu mudugudu kandi abami bo mwisi basambanaga nawo abatunzi bo mwisi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti bwoko bwanjye nimuwusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo mwe guhabwa no ku byago byawo ngahaho muri bibiliya havuzwe Babuloni niba muyumvise ivuzwemo inshuro eshatu kandi mu mvugo zitandukanye ngaho nk'abantu dukunda gusoma ibyanditswe dusoma bibiliya n'ibitabo by'umwuka w'abahanuzi bidusobanurira cyangwa se bidufasha kumenya ubuhanuzi reka tugerageze gusobanura muri iki gihe cya gikirisito iyi Babuloni yavuzwe gatatu ako gatatu ni iki ako gatatu ni akahe byagenze bite iyi Babuloni ni igiki ngaho reka mbanze mbabwire uburyo yavuzwe inshuro eshatu ku bakunda ibitabo by'umwuka w'abahanuzi mu gitabo cy'intambara ikomeye ni urupapuro rwa 35 ni igitabo cy'icyongereza haravuga iyi Babuloni ni icyigisho cya kane cyitwa abawaridensi cyangwa se ku basoma ibi bitabo ni abavoduha ni abantu inyuma y'uko ukuri kw'ijambo ry'Imana kugoretswe isabato igahindurwa hagashyirwaho icyumweru abazimu bagasengwa biswe abatagatifu ibishushanyo bigasengwa byiswe ko bikirisitutse amategeko y'Imana akakwa agaciro kayo ubwo hari mu ijana mu ntangiriro y'ijana rya gatatu kwinjira mu ijana rya kane niho abavodwa bo mu misozi y'i Piemonte cyangwa se abawaridensi bahagurutse bareba itorero ryakoze ayo mahano barangije babwiriza ubutumwa barwanya ayo mahano barengera ukuri ku ijambo ry'Imana aranditse ngo abawaridensi cyangwa se abavodwa bari bamwe mu baturage ba mbere bo mu Buraya bari batunze ibyanditswe byera bihinduye mu rurimi rwabo imyaka amagana mbere y'uko ubugorozi bwaduka ngo bujye ahabona bo bari batunze bibiliya yanditswe n'ikaramu n'intoki mu rurimi rwabo kavukire bari bafite ukuri kwayo kutavanzwemo ikinyoma nicyo cyatumaga babyukirizwa akarengane n'urwango bikomotse ku barwanyaga ukuri they declared the church of Rome to be the apostate Babylon of the apocalypse, and at the peril of their lives, they stood up to resist her calumnies. Bavuze ko itorero gatolika ry'i Roma ariyo Babuloni yahakanye yo mu byahishuwe kandi barahagurutse barwanya guhindana kwaryo batitaye kuzimiza ubuzima bwabo mwibuke ko ubupapa bwakoze akarengane burwanya bene nk'abo batinyukaga kuvuga ukuri ariko ijambo nshaka abasoma muzizirikane ubwo muri iki gihe cyacu cya gikirisito Babuloni ya mbere yavuzwe ni itorero gatolika ry'i Roma ryahakanye ababwiriza babwirije icyo kibwirizwa ba mbere ni abavodwa cyangwa se abawaridensi bo mu misozi y'i Piemonte aba nibo babaye ababwiriza ba mbere icyo bari bavuze ni ibi binyoma uru rujijo kuvanga ukuri n'ibinyoma kuvanga ubukristo n'umupagani ndabisubiramo muri icyo gihe cyari kimaze kuba isabato yarahinduwe ashyirwaho umunsi w'icyumweru muri icyo gihe cyari kimaze kuba abapagani basengaga imana zuba god sun bakayisenga ku munsi w'izuba on sunday bari banyuzwe no kubona binjiye mu cyitwa itorero ariko bagiye kujya basenga kuri wa munsi w'izuba n'ubundi kuvanga uko kuvanga abapagani bari basanzwe baterekera abazimu bababo bapfuye kubona none bagiye kubiyambaza byiswe ibikirito ngo batagatifujwe n'abatagatifu bari banyuzwe no kubona umuzimu ari umuzimu nta gihindutse n'abitwa ko ari abimana bemeye nk'ibyo ngibyo abapagani bari basanzwe bafite imigenzo n'imihango bidashingira kuri bibiliya bari banejejwe no kwibona mu itorero n'ubundi rizagira ibihimbano n'imigenzo n'imihango batitaye kubanza gusoma ngo mbe bibiliya yabivuzeho iki noneho uko kuvanga ukuri
bakavangamo n'ibinyoma. Abapagani bari basanzwe basenga ibiti n'amabuye, bagasenga inka, bagasenga imbwa, bagasenga ihene n'ibigirwamana, bari banyuzwe no kwibona babarizwe ibishushanyo, icya Yesu n'icya nyina Mariya byahujwe nabo bari kubisenga bakabiheka bakabikorera, binameze nk'ibyo bari basanzwe bafite by'ibibumbano. Bari banyuzwe no kubona ukuri n'igipagani byivanze, urwo ruvange rw'ibitavangwa niyo Babuloni ya mbere ryari itorero Gatolika. Ababwiriza babyo ni abawaridensi cyangwa se abavuduwa bari batuye muri iriya misozi. Noneho ibi nibyo byavuzwe no mu byaje 17. Uriya Maraya wahavuzwe ni iryo torero nyine, ariko ngo mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditswe ngo Babuloni ukomeye nyina w'abamaraya. Babuloni ukomeye nyina w'abamaraya, ubwo nawe yarabyaye, abyaye kandi abyara udukobwa tumeze nkawe. Ibi muzabisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, igice cya 16, umurongo ni uwa 44. Uyu muhanuzi yavuze imvugo ishobora kudufasha kuri iyi ngingo. Haranditse ngo doruci migani wese azagucira uyu mugani ati: nyina n'umukobwa ni ubutarutana, uri uwa nyoko, wanga umugabo we n'abana be, kandi uri umwe na bene nyoko, banza abagabo babo n'abana babo. Nyoko yari umuhetikazi, nawe so yari umwamori. Aha ni imvugo zisobetse yenda z'amarenga maremare, ariko icyo dushaka cyane gikomeye ni iri jambo rivuze ngo uca imigani wese azaguciraho umugani ngo nyina n'umukobwa ni ubutarutana. Habayeho igihe iryo torero Katolike ari ryo ryiswe Babuloni, umubwiriza ubivuze akaba ari abavodua. Noneho muri ryo hakomokamo abagorozi, nk'uko twakunze kwiga amateka yabo, bahagararira ukuri bagendeye ku mucyo. Bari barakiriye nk'uko mu gihe kimwe batahawe umucyo wose mu buryo bwuzuye ngo urarurangiye. Noneho igihe kigeze barariganywa ni ruto ni ruto, nabo bagira imwe mu migenzo n'imihango bya Gatolika bakurikiza bakora kandi babikuye ku mutima. Niyo mpamvu bivuzwe ngo uriya Maraya yiswe Babuloni, ariko nawe ni nyina w'abamaraya, bivuze ngo n'amadini yamukomotsemo ariko akagendera kuri zimwe mu nyigisho z'uwo Maraya nayo yiswe abakobwa ba Maraya. Noneho ubwo nibyo biratujyana kuri Babuloni yindi yavuzwe, ariyo matorero ya Giprotestanti, nk'uko bivugwa mu ntambara ikomeye. Urupapuro n'urwa y'Icyongereza n'urwa 383, 83. Hari ijambo rivuze ngo 383, Babuloni ivugwa ko ari nyina wa bamaraya. Abakobwa be bagereranya amatorero yizirika ku migenzo n'inyigisho zayo, kandi akigana urugero rwayo mu kubamba ukuri no kwemerwa n'Imana, maze akabigurana kugirana ubumwe bupfuye n'isi. Ubutumwa bwo mu byashyo 14 buvuga ibyo kugwa kwa Babuloni burerekeza ku matorero kera yeraga, nyuma akaza guhindana. Nibutse abanyumva ko amatorero ya Giprotestanti atangira yari meza, nubwo atari afite umucyo wose mu mwuzuro, ariko intambwe ya mbere bari bahereyeho bakurikije uko Imana yari batumye yari nziza inanejeje. Ariko nyuma ngo baje guhindana kugeza ubwo nabo biswe abakobwa b'uyu Maraya. Bitewe n'uko ubu butumwa bukurikirana n'umuburo uvuga iby'urubanza, bukaba bugomba no gutangwa mu minsi iheruka, ku bw'ibyo it cannot refer to the Roman Church alone, ntabwo buri kwerekeza ku itorero Gatolika ryonyine, for that church has been in foreign condition for many years, kuko iri torero riguye ryo hashize ibinyejana byinshi. Nubwo ngo mu byaje 14 umurongo w'8 ahavuga ibyo kugwa kwa Babuloni, ntabwo hari kuvuga itorero Gatolika ryonyine, kuko ibi byabaye uhereye mu mwaka w'1844 kuzuka gushine na kane, ni igihe Mireri yabwirizaga ubutumwa bwa Marika wa mbere ndetse n'uwa kabiri.
niho amatora ya giprotestanti yayakanguriye iby'umunsi w'urubanza guhinduka ko mu mitima no kwitegura kuza kwa Yesu barangije barabyanga abona babaye indangazi bibereye mu isi by'Imana batabyitayeho niko kubabwira ngo iraguye Babuloni. Noneho Babuloni ya mbere yivuga turika si yivuzwe na Mireri, ahubwo avuza amatorero ya giprotestanti kera yeraga nyuma kaza guhindana. Noneho iyo niyo Babuloni yavuzwe bwa kabiri. Babuloni yavuzwe bwa gatatu yavuzwe na marayika wundi. Uyu marayika wundi muzamusoma mu byashuye cya gice twasomye cya 18 wagurukaga kanze twongere tubisubiremo. Uyu marayika wundi nabavuze ibya Babuloni, none nayo mwumvi yavuze ngo ni iyihe? Kuko ubwo gatolike iyo yararangije kugwa abaprotestanti mu gihe cya Mireri bayisanzeyo nayo baragwa ibyaje 18 rimwe. Hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi murikirwa n'ubwiza bwe. Arangurira ijwi rirenga ati, iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Wakwibaza uti ko Babuloni ya mbere byarangiye, Babuloni ya kabiri ari ba protestanti bikarangira kuko nabo biganye Roma mu nyigisho zipfuye. Iyi Babuloni ivuzwe bwa gatatu yo ivuye he? Kandi mbibutse iya mbere umubwiriza wabivuze ni Abawaridensi, iya kabiri umubwiriza wabivuze ni William Mireri na bagenzi be, iyi ya gatatu ni marayika wundi. Kubize marayika wundi ni ubutumwa buheruka buzabugambire kugarura itorero ku kibanza cy'intumwa. Ni ubutumwa buheruka buzabugambire kwerekana itorero rimeze nk'iryo Yesu yasize. Ni ubutumwa buheruka buzabugambire ko habaho ivugurura, hakabaho ubugorozi muri buri hame, kandi ingeso mbi yose abantu bakayizibukira. Ubutumwa buheruka kuko ngo yari afite ubutware bukomeye. Mbibutse ko Yesu muri Mateyo 23 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu yabwiye abigishwa be ngo abanditsi n'abafarisayo ngo ibyo bababwira muzabyumve, ngo ariko ntimukaziririze imigenzo yabo ngo kuko ibyo bavuga atari byo bakora. Aho hagatandukana na Mateyo 7:29 aho bavuze ngo Yesu yabigishaga asa n'ufite ubutware, yabigishaga nk'ufite ubutware ntase n'abanditsi babo. Mbese abanditsi bavugaga ibyo badakora, Yesu we akigishanya ubutware avuga ibyo akora. Mateyo 7:29. None uyu marayika wundi nawe ngo yari afite ubutware bukomeye, bivuze ngo ni ubutumwa buzaza atari imvugo gusa, ahubwo imvugo ariyo ngiro bashyira mu bikorwa kuruta kuvugisha amagambo. Ubwo butumwa nibwo buheruka bwahanuwe ari bwo mwumvubu. Noneho uyu marayika wundi nawe yavuze ibyo kugwa kwa Babuloni. Ubwo abagatolika baguye, icyaguye nticyongera kugwa. Ubwo abaprotestanti biswe Babuloni bakagwa, icyaguye nticyongera kugwa. None se uyu uhagaze ninde noneho ugiye kugwa bikavugwa na marayika wundi? Intambara ikomeye ni icyigisho kivuga iby'umuburo uheruka. Ni urupapuro rwa 605, ni urupapuro rwa 606, intambara ikomeye 306. Hari aya magambo ngo abazasoma iki gice gitangijwe na rya somo ryo mu byaje 18 umurongo wa mbere kugeza kwa kane, ni umuburo uheruka. Noneho bageze ku iri jambo haranditse ngo nguko uko ubutumwa bwa marayika wa gatatu buzabwirizwa, ubwo igihe kizaba kigeze ngo bwumvikane mu mbaraga ikomeye, nyagasani azakoresha ibikoresho biciye bugufi, azayobora abantu bazaba baritangiye gukora umurimo we, abakozi bazaba barasizwe n'umwuka wera atari ubuhanga bavanye mu bigo by'amashuri ntibazakoresha, abagabo buzuye kwizera kandi basenga bazaba bashorewe n'imbaraga rudakumirwa, bazajya kuvuga amagambo Imana izaba yabatekereye, ibyaha bya Babuloni bizashyirwa ahabona, ingaruka ziteye ubwoba z'amategeko y'idini abantu bahatiwe agahato na za leta, ibyo byose bizavugwa, ishyano rizaterwa n'iby'imyuka, ibyo byose bizavugwa, imbaraga yihuse kandi ya bucece y'ubushobozi bw'ubupapa,
iyo sizashyirwa habona iyo miburi ikomeye izakangaranye rubanda abandi bihumbi n'ibihumbagiza batari barigeze bumva amagambo ameze nk'ayo bazumva na gutangara ibihamya bivuga ko Babuloni ari itorero riguye bitewe no kwa n'amakosa n'ibyaha no kwanga ukuri ryohererejwe kuvuye mu ijuru. Iri jambo ryo ndarisubiramo: in amazement they hear the testimony that Babylon is the church fallen because of her errors and sins, because of her rejection of the truth sent to her from heaven. Mu gutangara kwinshi abantu bazumva igihamya kivuga ko Babuloni ari itorero riguye rizize amakosa n'ibyaha no kwanga kwakira ukuri ryohererejwe n'ijuru. Bibutse ko muri iki gihe cya karindwi cya Laodikiya itorero ryohererejwe ubutumwa buva mu ijuru, ariyo nama y'umugabo ukiranuka wo guhamya, ni itorero ry'Abadivantisi b'umunsi wa karindwi. Inama yababwiraga ngo nibagure izahabu ari byo kwizera n'urukundo, nibagure imyenda yera ari yo mirimo yo gukiranuka, nibagure umuto gusiga ku maso aribwo buhanga bw'umwuka wera. Ibyo byose bikubiye mu kwivugurura no kwigorora kugira ngo banogere Imana bitewe no gusubira inyuma kwabo kwabaye gikwira. Noneho hano baravuze ngo abantu bazumva na gutangara ko Babuloni ari itorero riguye rizize ibyaha n'amafuti no kwanga kwakira umucyo ryohererejwe n'Imana ukomotse mu ijuru. Rero ngiyo Babuloni ivuzwe bwa gatatu. Noneho abantu bagomba kujya baramenya kubitandukanya, kuko iyi Babuloni yagiye ivugwa kenshi mu byanditswe byera, abantu ntibasobanukirwe ngo ikivuzwe ni igiki, ikitavuzwe ni ikihe. Kandi iyi Babuloni umubwiriza ubivuze ni marayika wundi. Noneho ku bakunda gusoma ibitabo, muzasoma igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku rupapuro rw'ijana na 24. Ubwo kigiye guhuza bya bindi byose tuvuze, urupapuro rw'ijana na 24 iharanditse ngo muri iyi si ya Gikirisito abantu benshi bajya batera umugongo inyigisho z'ukuri kwa Bibiliya zigaragara, ahubwo bakishyiriraho indongozi zahimbwe n'abantu n'utugani tw'uduhimbano two kunyura kamere, nuko ibyo bakabigira umunara bazuririraho bajya mu ijuru. Abantu bishingikirije kubibwirizwa biva mu kanwa k'ababwiriza b'intyoza mu gihe bigisha ko umunyabyaha atazapfa kandi ko agakiza gashobora kuboneka umuntu bitamusabye kumvira amategeko y'Imana. Iyo abavuga ko ari abayoboke ba Kristo bemeye urwo rugero, if the prophesied followers of Christ would accept God's standard, yabaye abavuga ko ari abayoboke ba Kristo bemeraga kuyoborwa n'urugero rwashyizweho n'Imana, nukuri bose bakabaye mu bumwe. But so long as human wisdom is exalted above his holy words, ariko igihe ubwenge bwa kimuntu buri gushyirwa hejuru y'ijambo ry'Imana ryera, there will be division and dissension. Ikizakurikiraho ni amacakubiri n'ibice mu bantu. The existing confusion of conflicting creeds and sect is firstly represented by the term Babylon, which prophecy of Revelation 14:8 and 18:2 applies to the world loving churches of the last days. Noneho urujijo ruriho mu myizerere itandukanye yatumye habaho n'amadini atandukanye rugereranywa n'ijambo Babuloni ari ry'ubuhanuzi bwo mu byashe 14 na 18 bwerekeje ku matorero yo muri iyi minsi y'imperuka akunzwe na benshi. Ibi mubyumve, Abefeso 4:5, hariho Imana imwe, hariho umwami umwe, hariho kwizera kumwe, hariho umubatizo umwe. Weho nanjye turamutse dusenze Imana imwe, iyo dusenga tukayige tukayiyoboka mu kwizera kumwe, twajya kubatizwa tukabatizwa kimwe, nta gushidikanya twarema idini imwe. Impamvu hariho amadini menshi, icyabiteye ngo nta kindi ngo uru rujijo ruriho imyizerere itandukanye yatumye habaho amadini atandukanye.
aba menshi aragenda aragwira anyuranije imyizerere nicyo cyatumye byiswe ngo ni Babuloni. Aya madini ya none yose yakubiye hamwe, habanje ubugatolika burwanije amategeko y'Imana, hakurikijeho protestanti bwiganye imigenzo n'imihango by'ubugatolika, haherutse itorero riheruka ry'abadivantisi b'umunsi wa karindwi, niryo torero riheruka, nicyo gihe cya karindwi, nabo bivuzwe ngo bagize ibyaha n'amafuti no kwanga kwakira umucyo bohererejwe n'Imana uvuye mu ijuru, ari byo bibabwira kwivugurura no kwemera ubugorozi kugira ngo nibura bahagarare bemye imbere y'Imana bahamanya n'ukuri kw'ijambo ryayo. Noneho ibyo byose birunze hamwe bivuguruzanye binyuranye kandi bidahamanya n'ijambo ry'Imana nibyo byiswe Babuloni, ngo n'aya madini yo mu minsi y'imperuka kandi akunzwe na benshi niyo yiswe Babuloni. Noneho bana b'Imana muduteze amatwi, mbese we ntubibona ko nk'uko ku munara w'Ibaberi banyuranije indimi, bikazavaho kunyuranya amoko, bikazavaho kunyuranya imipaka y'ibihugu, bikaburujijo n'urudubi abantu bagatatana, nk'uko Babuloni hari hubatse buriya bwami, hari urujya n'uruza rw'abagiye gusenga Imana nyinshi zitandukanye, saniko no muri iyi minsi ya none Imana imwe ituye mu ijuru, Yesu umwe, umwuka wera umwe, ijuru tuzajya muri imwe, ababiyoboka babiyobotse mu buryo butandukanye, urwo rudubi urwo rujijo nibyo byiswe Babuloni. Noneho twerekera ahagana kukwerekeza ku musozo, mbese ni ibiki bituma itorero riba Babuloni? Kuko n'abaprotestanti batangira kera bareraga, kuko na Laodikiya itorero riyivugwa muri y'abadivantisi b'umunsi wa karindwi ubutumwa bahawe bwari ubw'ukuri. Ni igiki none gituma abantu bigeze bera bemewe n'Imana bahinduka Babuloni? Mu gitabo cy'intambara ikomeye n'urupapuro rwa 383, abasoma igifaransa ni 415, itorero iryo ari ryo ryose nubwo ryaba ryera ritunganye Imana iryemera, iyo rikoze ibintu bibiri riba ribaye Babuloni. Ngaho haranditse ngo amatorero menshi ahakana inyigisho za Roma yigana Roma mu bucuruzi bwayo bw'ibizira hamwe n'abami bo mu isi, amatorero yemewe mu bihugu iyo yihuje na za leta z'isi, ikindi akongera kwihuza n'andi madini ashaka kwemerwa n'isi, ijambo Babuloni rivuze urujijo niryo riba rikwiriye kwitwa icyo cyita idini, nubwo byose bibwiriza bivuga ko bivana inyigisho muri Bibiliya, bikaba bigabanijemo udutsinda n'uduce twinshi tutabarika, kandi bikaba bifite n'inyigisho n'imyigishirize itandukanye. Nasomye byinshi ariko reka nca akaronko kubishako. Itorero ryose nubwo mu bahanuzi ryaba ryarigeze rivugwamo mu gihe runaka ko ryera ko Imana iryemera, ariko igihe cyagera rikagwa, ryarangiza rikihuza na za guverinema zo mu isi, ryarangiza rikihuza n'andi madini ngo rishaka kugira ngo mu isi ryemerwe, ijambo Babuloni rivuze urujijo niryo riba ribereye kwitwa icyo cyita idini. Ni ukuvuga ngo kwihuza n'isi ukihuza n'andi madini, ibyo nibyo bituma icyari itorero gihinduka Babuloni. Uyu munsi wa none ni uko amadini ahagaze, yihurije mu bumwe, yihuza n'isi, bagakorana muri gahunda zahuranije 100%, ibyo nibyo bituma icyitwa itorero icyo cyaba kiri cyo cyose gihinduka Babuloni. Erega ubwo kubasenga n'abakunda Imana, niba hari ubutumwa bwabwiye rubanda kuva muri Babuloni, murasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya, igice ni cya kabiri umurongo ni wa 11, mu zindi bira ni wa 7, haranditse ngo yewe Siyoni wicaranye n'umukobwa w'i Babuloni irukucike, Siyoni wicaranye n'umukobwa w'i Babuloni iruka nurangiza ucike. Ibi byarabaye n'igihe Yerusalemu harimburwaga. Yesu yari yarabanje gutanga umuburo aho habigishwa be ngo nibabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera, izo zari ingabo z'Abaroma zagombaga kugota Yerusalemu, uzaba ari hejuru y'inzu, uzaba ari mu mirimo, kwari ugusohoka bakiruka. Nubwo mwaba muri mukuri
muvuga ko mukurikiza amategeko y'Imana ariko ukabona iyo secte icyo gice wayobotse kihuje n'andi madini ukabona baricaye baremanya inama ukabona bihuje n'isi ukabibona ukabirebesha amaso bibirira kubwiye ngo iruka nurangiza ucike noneho ibintu bituma itorero riba Babuloni nibyo bibiri no kwihuza na za guverinoma z'isi no kwihuza n'andi madini iyo birangiye hari ibyiswe inzoga z'Babuloni hari ibyiswe inzoga z'Babuloni nta torero ryabaye Babuloni ribura no kugira izo nzoga z'Babuloni ndazivuga ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri page 77 igifaransa haranditse ngo Leve de Babylone, inzoga z'Babuloni, consiste à exalter le faux sabbat au-dessus de celui que le Seigneur Jehovah a béni sanctifié pour l'usage de Rome. Nukwerereza iyambere, nukwerereza isabato mpimbano igasumbishwa isabato Yehova yahiriye kandi akayiha umugisha ngo umuntu ayiruhuke. Kabiri, c'est aussi la doctrine de l'immortalité de l'âme. Inzoga ya kabiri ni inyigisho ivuga ibyo kudapfa kwa roho. Icya gatatu sezereze apparente avec la rejection de la vérité ubwo buyobe busa butyo wongereyeho gutukuri for de l'église iri Babuloni bituma itorero ryose rihinduka Babuloni loi gouverneur marchand maître de religion forme un groupe corrompu hanyuma ku musozo abami bo mwisi abategeka bo mwisi abatunzi bo mwisi abayobozi b'amadini bose bakibumbira hamwe bakarema itsinda ryahindanye ndasubiramo inzoga z'Babuloni aho usengera nawe birebe icya mbere isabato y'umunsi wa karindwi ni kuyikuraho hakererezwa isabato y'umunsi w'icyumweru yaba ari inzoga y'Babuloni inzoga ya kabiri y'Babuloni ni ukudapfa kwa roho mbese ni ukwizera ko hari icyo wakorera uwapfuye nuko kuri ubu abantu babajyana mu nsengero bakabasengera nukwizera ko wapfuye hari icyo yagukorera nuko bamwe babiyambaza ibyo nibyo byiswe ngo kudapfa kwa roho icya gatatu ni rejection de la vérité no gutukuri nubwo kabara karonko gato kavugwa muri bibiliya udashyira mu bikorwa nubwo kabara karonko gato kavugwa muri bibiliya udashyira mu bikorwa niba bibiliya ivuze ngo nimpfubyi rye ku cya 10 numupfakaza aboneho n'impunzi ntubikore niba biri uvuze ngo usenge upfukamye ntubikore niba bibiliya yemera ko tuyorwa na bibiliya n'umwuka abanuzi ugashyiraho kanuni niba icyo bibiliya yabivuga cyose nubwo kaba ari akantu gato niba bibiliya ivuze ngo ukoze icyaha bamusange niyemera abaye babonye mwene se natemera bamuteza undi cyangwa babiri natemera bamuteza itorero wowe ukamugenera amezi ukamuhana ngo nzamuhana atatu nzamuhana atandatu nzamuhana icyenda ntaho bisomye ibyo ni ugutukuri inzoga z'ibaburo uwabaye Babuloni akoresheje kwihuza na za guverinoma z'isi no kwihuza n'andi madini yarangiza kenga no kwiza inzoga z'ibaburoni imwe muri yo ebyiri cyangwa se zose ibyo nibyo bivuze ngo noneho itorero rarihendutse ribaye Babuloni aribyo mubona abantu benshi hari imyizerere ibayoboye itajyanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana ibi mvuze muzana bisoma no bihamye by'itorero umuzingo wa kabiri igifaransa 421 noneho kuraka ko gutukuri cyane mbwire abantu bakunda gushyira bibiliya ku ruhande umwuka w'abantuzi ntibawucira kari urutega barangiza bakayorwa n'ibyo bita kanuni cyangwa se indongozi mu gitabo cyitwa urwibutso n'integuza rwo ku itariki ya 8 ukwezi kwa 10 tariki ya 8 1861 hari amagambo ari kuvuga ngo none twebwe nk'ubwoko bw'Imana kubijyanye n'icyitwa kanuni cyangwa se indongozi duhagaze mu bihe birindiro bibiliya niyo ndongozi yacu tujugunye kuri ikintu cyose gifite ishusho y'indongozi yakozwe n'umwana w'umuntu dufashe bibiliya n'umwuka w'abahanuzi nk'urufatiro rwo kwizera kwacu n'ibyo Uwiteka azatwigisha uko ibihe bihaye ibindi kuri iyi ngingo turi abanzi b'umuntu washyiraho indi ndongozi we are not taking one step in what we are doing toward becoming Babylon ntabwo dushaka gutera intambwe nubwo yaba imwe mu byo dukora yatuma duhinduka Babuloni
no kuvuga ngo no kugira indongozi nabwo ubutayo kuri ni kimwe mu bituma umuntu ahinduka Babuloni ngaho bavandimwe mwaduteza amatwi Babuloni urujijo urudubi rwabereye ku munara w'ibaberi banyuranywa indimi Babuloni urujijo urudubi rwabereye mu bwami bwa Nebukadineza mu gihe cye kugeza ku mwuzukuru we Berushaza hari urujya n'uruza rw'abasenga imana nyinshi niyo Babuloni iriho umunsi wa none amadini menshi hariya na hariya anyuranije imyizerere kandi avuga imana imwe akaba ari bwo butumwa buheruka marayika wundi yahawe kubabwira ngo noneho bwoko bwanjye nimusohoke muri Babuloni mwe gufatanya n'ibyaha byabo mutazahabwa no kubyago byabo mwakira ubutumwa bwiza buheruka bumeze nk'ubwo Yesu yasize maze tugira imyiteguro ubwaje tumusanganire tutikanga Imana ibidushoboze twese mu izina rya Yesu amen reka dusenge Imana urakoze muremyi wacu twishimiye ko uburinzi bwawe bwakomeje kutubaho tuganiriye nabo waremye twungurana ubumenyi ku ijambo Babuloni ngahuhe buri wese ukabakavuge mu mutima we kwisohokamo ahinduke agirane isano nawe ubwuje bidatinze tuzagusanganire tubisabye mu izina rya Yesu amen akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene rwose buwe muri mitima yari yarabye bugakize imibiri ya munzu n'indwara akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene rwose nivugururi iyo rigeze mu mutima nigida hajari byibasi umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi